Mwiriwe neza bavandimwe, turi muri uru rugendo turakomeza gukora umwiherero wacu, akaba nayo mpamvu inyigisho ziganisha cyane cyane kurushaho kwimenya no kwiyumva no kwisuzuma. None ubundi zira ko munyumva neza? Yego, turabumva. Mu by'ukuri aho naridi naje kumbura ko hari ibintu nka bibiri byari bicometse nyuma mbikura ariko c'était trop tard. Ubwo nyine tekinoloji umuntu agenda yigaje mu excuse kuba ntabafashije gushengera uko byagombaga. Uyu munsi rero turaganira ngo ku le don de l'esprit. Nakunze mu itangaza kuba akoresheje ijambo le don de l'esprit, kuko iyo tubuze le don de l'esprit, c'est beaucoup plus riche que de parler seulement des charismes. Parce que les dons englobent les grâces, les charismes et puis les fruits. Ijambo ry'Imana ridufasha kwinjira muri inyigisho ni mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa mbere guhera ku murongo wa kane kugeza ku murongo wa cyenda. Acte des apôtres, chapitre 1er, 4 à 9. Ndarisoma. Igihe yari asangira nabo, abategeka ko batazatirimbuka i Yerusalemu, ahubwo ko bazahategereza iby'Imana Data yasezeranye. Arababwira ati, ni nabyo mwanyumvanye, ngo Yohani yabatirishije amazi, naho mwebwe muzabatirisha muri Roho Mutagatifu nyuma y'iminsi mikeya. Nuko bakaba bateraniye hamwe, maze aramubaza bati, nyagasani, ubu se niho ugiye kubyutsa ingoma ya Isirayeli? Arabasubiza ati, si mwebwe mugenewe kumenya ibihe n'amagingo Data yageneye ubutegetsi bwe bwite, ahubwo mugiye guhabwa imbaraga za Roho Mutagatifu uzabazamo, bityo muzambera abahamya ni Yeruzalemu, muri Yudeya yose no muri Samariya ndetse no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa mu ijuru bamureba, maze igicu kiramukingiriza ntibongera kumubona. Iryo ni ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Kuki mpereye kuri iri jambo? Ku wa kane mutagatifu, mbere y'uko Kristo atangwa, yagiye n'abigishwa be isezerano, abaha umurage, uriya murage nyine tuzi. Ariko amaze gusuka mu bapfu yagiye abiyereka, nyuma ku munsi wa Sensio, ababwira amagambo ya nyuma Kristo yavugiye muri iyi si. Aya magambo tumaze kumva niyo magambo ya nyuma nyagasani Yesu yavugiye muri iyi si. Noneho ngo amaze kuvuga ibyo, amaze kuvuga iki se nyine? Amaze kuvuga ngo mugiye guhabwa imbaraga za Roho Mutagatifu uzabazamo, bityo mukazambera abahamya hirya no hino ku isi. Kuvuga ngo ijambo rya nyuma rya Yesu ni ukuvuga ngo mugiye guhabwa imbaraga. Roho Mutagatifu ni imbaraga. Mugiye guhabwa imbaraga za Roho Mutagatifu. Iyo ubisubise tubivuze mu Gifaransa, le pouvoir, vous allez recevoir la force. Bongeza avuga power. Iyo bavuze ngo power wagira ngo ni ikintu kindi kirenzeho. Ariko ukuri ni uko nguko, ni uko imbaraga za Roho Mutagatifu. Abigishwa kimwe natwe kenshi baba dufite intege nke no mu butumwa, bifite intege nke no mu buzima busanzwe, dufite intege nke no mu mibanire yacu n'abandi. Noneho icyo Yesu atubwira mu ijambo rya nyuma mbere yo kuva muri Sifa, ngiye kubaha imbaraga. Ngiye kubaha imbaraga za Roho Mutagatifu. Izo mbaraga rero z'Imana muri Kiliziya nyine, kugira ngo ubwo butumwa bushoboke, zigaragaje mu nzira eshatu z'ingenzi. Inzira ya mbere, bien sûr, c'est l'évangélisation, kwamamaza ingoma y'Imana. Inzira ya kabiri, c'est la sanctification, gutagatifuza imbaga y'Imana.
Inzira ya gatatu c'est la guérison, gukiza imbaga y'Imana, hari ukwamamaza, hari gutagatifuza, hakaba n'uko gukiza nyine imbaga y'Imana. Ubu ni mu murongo mugari wa Kiliziya niho tubonera cette force de Dieu. Itandukanye na la force humaine nkuko ndi bivuge mu kanya. Mu buzima busanzwe rero izo nzira uko ari eshatu ahubwo noneho ziorientant trois ramifications mu buzima bwacu bwa gikristo mukoraniro mu kwa kwacu muri kiliziya mu kwa kwacu mu buzima bwo mu ngo mu kwa kwacu mu butumwa zigaragaza trois ramifications ngiye kubabwira kandi nsobanura mu kanya ramification ya mbere ce sont les grâces dukunda kwita mu kinyarwanda inema sinzi mu kirundi bazita iki ariko mu kinyarwanda les grâces ni inema. Ramification ya kabiri sont des dons de charisme cyangwa se ingabiri impano y'ingabiri ndio kuri izo mbaraga n'impano mugiye guhabwa ntabwo bikomotse ku bantu bikomotse ku mana nuko yemeza guca bugufi ukakira imbaraga ziturutse ku mana zikiye nyine mu muri le gahas cyangwa se munema ziciye muri le charisme cyangwa se nyine mu ngabire cyangwa zikiye no mu mbuto izo twaramification ku mukristo zose ni ngombwa haba inema haba ingabire haba n'imbuto za roho mutagatifu kugira koko ngo ushobore kugira za mbaraga zose zibuzuye n'uje kubera kristo muhamya uhereye mu buzima bwawe mu buzima bwawe mu buzima bwawe mu bana no mu buzima bw'abandi bose ku isi. Reka rero dufatire ramification ya mbere cyangwa iyo orientation ya mbere yitwa twita le grâce de l'esprit saint inema za roho mutagatifu tubisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi niho buri gihe kizifatira itubwira inema za roho mutagatifu tumaze kuvuga no mu kanya ngo raduhe ingabire za uko ari indwi murumva ko type de vie de concept harimo toujours la confusion kubera iki kubera ko sont des dons de même esprit ngo ni impano za roho mutagatifu umwe niyo mpamvu no magambo azamo de confusion noneho no mu mikorere harahugira ukabona bifatanye birumvikana n'ibisoko ari imwe naho yavubura inzira eshatu ariko ne uzagenda uva nyine ko yasoko irimo nyine ndiye muri aba n'abantu babahanzi cyangwa abantu bari mu ndirimbo agira atya gahimba indirimbo ariko ajya kumva ukumva cyekaje ukumva iyo ndirimbo ni yakanaka n'ubwo bwose yenda utayize ukumva hari ukuntu bizamo kuko isoko nimwe n'ibisoko ari imwe nyine n'ibisoko bizajya bigira ahantu bigenda bihurira mu buzima busanzwe rero zaba ingabire zaba inema zaba n'imbuto za roho mutagatifu hariho bigera no mu nyandiko za Paul mutagatifu kumva bisa nk'ibishobora kwivanga izi distinction zashyizweho na teolojiya n'abahanga mu iyobokamana bagiye bavuga batari ko uroyi ibi wabyorihanta gutya ibikuriya ibikuriye noneho ngira ngo nejo mundi navuze ntari ku ngubo kugira ngo mbuge mu magambo make le don de l'esprit nakoresha ubuhe buryo uburyo yano ubwo ari umutatifu yambe kugira ngo mbabwire uno munsi nizera ko bibafasha kurushaho kubyumva kuko n'amagambo make ariko ashobora gusobanura uburyo roho mutatifu akora mu buzima bwacu ye uburyo bwa mbere rero akoreramo ni mu nema ze aduha mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 11 rimwe kugeza kuri gatatu batubwira ni umuhanuzi Izayi wahanuye mu kinyejana cya 8 imbere ya Yesu Kristo rero akavuga ati hari isoko cyangwa se agashami kazavumbuka ku gitsinsi eramo kisortira de la source de Jesse Jesse ni se wa Daudi kuvuga ati haraga agashami kazashibuka noneho kakazaza kuziyemo roho mutagatifu cyangwa kuri we kuri iryo shami ubwo ni Kristo uvugwa azaba ariho roho mutagatifu l'esprit de sagesse et de discernement l'esprit de conseil et de force, l'esprit de connaissance et de crainte du Seigneur,
mais aussi on y ajoute justement l'esprit de piété. L'esprit de piété, comme quand on dit au Tumahan Zaye na Yeremia na wandi watarbahanuzi, aho bagenda bahuriza hamwe comment cet esprit va se manifester. Kirangoro tubirebe ku bundi buryo, nibuka narigeze mbabwira ko uko Imana yaduhaye les cinq sens physiques, les cinq sens physiques, ils correspondent aux cinq sens spirituels. Hari ukuvuga, hari ukureba, hari ukumva, hari ugukora, hari uguhumurirwa, hari ukuryoherwa. Izo sens, ces cinq sens physiques correspondent aussi aux cinq sens spirituels. La même chose au sept dons de l'Esprit Saint. Donc, muri izi nema ingwizaro mutagatifu, aya magambo dusanzwe tuyumva. Ariko ndagira ngo kugira ngo twumve ko rero ho mutagatifu yatanga ko atari imbaraga zacu, tubishyire mu yindi context, muri context on hope it was spiritual. Hai rero le don de sagesse, le don de sagesse. Ubundi le sage, yavuze ngo le sage muri isi. Uvuga ngo umuntu est un sage. Nurya muntu ushobora kufita uburyo abaho n'ubuzima. La sagesse c'est la vie pratique. Nicyo bitaga kera mu ndimi z'igifaransa ngo le savoir vivre, le savoir vivre. Ntabwo umuntu abaho nk'igisima, ntabwo umuntu abaho nk'igikoko, umuntu abaho nyine nk'umuntu. Ariko le savoir vivre ntabwo zingana, byo nabyo turabizi. Hakazamo education, hakazamo aho wakuriye, hakazamo ibyo wabayemo. Le savoir vivre izanye ibintu byinshi. Iyo niyo la mu gihe navuga ko ariyo la sagesse. Le don de sagesse c'est le don du savoir vivre. Le don du savoir vivre. Umuntu ashobora kuba ari très intelligent ari ugasanga adafite iyo mpano de savoir vivre avec les autres. Au contraire, bakaba bashobora kugwa mu kintu cyo kudashobora nyine kubana n'abandi. Ngo n'ubuzima busanzwe, nous connaissons des sages, nous connaissons les gens comme Gandhi, nous connaissons les gens comme Martin Luther King, nous connaissons les gens ici et là qu'on appelle les sages dans ce monde. On connaît Bouddha, on connaît, je ne sais pas, il y en a beaucoup. Ibyo ariko ni savoir vivre dans ce monde. Nyamara rero, muri 1 Corinthiens 1:18. Muvandimwe wahageze ahasome. 1 Corinthiens 1:18. Biratwumvisha iki Imana itwumvisha muri kitwa iyo sagesse, kitwa ubuhanga ku Mana n'ubuhe. Reka babudusomere. Mu by'ukuri kwamamaza urupfu rwa Kristo ku musaraba bisa n'amahomvu ku bari mu nzira yo kurama, ariko ku bari mu nzira yo gukira ari bo twe n'ububasha bw'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Rero hari ubuhanga, hari ubuhanga bw'isi bugaragara muri yo savoir vivre, noneho hakaba n'ubuhanga bw'ijuru. Ubuhanga duhabwa na Roho Mutagatifu ni ukwamamaza umusaraba wa Kristo wapfuye akazuka. Ni ukuvuga ngo ubuhanga bw'Imana ni ugushobora kurebesha ibintu amaso y'Imana, kurebesha ibintu indoro y'Imana. Barabaza ngo referanse ni 1 Corinthiens 1:18. Ubuhanga bw'Imana ni ukurebesha amaso y'Imana ibintu byose ubona, kumvisha amatwi y'Imana ibintu wumva. Mu by'ukuri ubuhanga bw'Imana ni ukuvuga ngo kureba ibintu nk'aho ari Imana ubwayo iri kubyirebera, wumva cyangwa ugakora ibintu nk'aho ari Imana ubwayo iri kuwukoresha. Hari ikintu byongereho cyangwa se bitandukaniyeho n'ubuhanga bw'isi, nuko akenshi ubuhanga bw'isi hari ubushobora kuvuguruza ubuhanga bw'Imana, kandi biragaragara nyine. Niba ari ukwamamaza Kristo wapfiriye ku musaraba akanazukira kudukiza, birumvikana ko umuhanga w'isi wenda azagendera ku bintu wenda azabona ko ari no guta igihe. Iyo ni don de sagesse, don d'intelligence. Yavuze ngo umuntu azi ubwenge, yavuze ngo umuntu azi ubwenge. Akenshi bijyana no kuvuga ngo iyo umuhaye ibintu yiga
abisohokamo rwose ari umuhanga arareba noneho aho akaba uwa mbere akagira gute imbere y'Imana biratandukanye imbere y'Imana biratandukanye kuko ubu l'intelligence pour Dieu no kugira ubwenge nafata urugero muri rwa rugendo rwa Yezu na za ntumwa z'i Emawusi mu ivanjiri ya Luka 24 Luke 24 mushaka wasomesha chapitre yose urwo rugendo rw'intumwa zigana i Emawusi ngo bashoboye kwinterpreta ibyanditswe ariko bakoresheje ibitekerezo bya muntu bati wo Yezu rero wagomba kuza katwa twaramwizeye none twumvise ko yapfuye nako yarapfuye abagore baza batubwira ngo bamubonye yazutse gutya na gutya nayo ko byo bavuga byaduteye urujijo kurushaho Yezu rero ngo arabasobanurira abinjiza dans l'intelligence des écritures c'est ça l'intelligence pour Dieu l'intelligence des écritures savoir interpréter la parole de Dieu comme si Dieu te parlait lui-même. Le nibyo rero ni ha hantu umuntu avuga ati nyesome ijambo ry'Imana singira icyo numva nyabune uyu munsi uze gusaba kubona iyo mpano yo gusobanukirwa no kumva ijambo ry'Imana. Utaryumva uko ubishaka ahubwo ryumva uko Imana ibivuga. Ngira ngo ayo kutumvisha navuga nti nukutumvisha ubwenge bwacu gusa ahubwo kumvisha ukwemera Imana iguha kumvisha ukwemera uko yumvishije ukwemera ni nabwo nyine ushobora no gusobanukirwa n'ibindi mu by'ukuri byose bikurikiraho hari rero indi mpano yo y'ubujyanama don't you conseil kera ndi umwana nakundaga l'psaume 1 zaburi ya mbere l'psaume 1 ndibuka nafashe akabaho kakanitwandikaga ura rudwaze yo kabagashaje kagenda kagira twa miyete noneho ukagakoramo nk'agatabo noneho nandikaho iyo psaume l'psaume numero 1 ndayanze kura nyandika nandika iyo psaume numero 1 iratubwira ko muri isi burya habamo n'abajyanama babi l'psaume numero 1 umurongo wa mbere rwose wawugezeho abusome Psaume 1 verset 1 Heureux est l'homme qui n'entre pas au conseil des méchants, qui ne suit pas le chemin des pécheurs, ne siège pas avec ceux qui ricanent. OK. Oui, ushaka wana komeza. Ewe cyumvikana ni ikihe nuko burya bwose muri yisi hanga abajyanama babi. Wowe uri gusoma rero komereza kuri Psaume 15 verset 7. Ngo tujya kumva umujyanama w'ukuru wari we. Psaume 15 verset 7. Je bénis le Seigneur. Oui. Je bénis le Seigneur qui me conseille, même la nuit, mon cœur m'avertit. Merci. Donc, umujyanama w'ukuri mu by'ukuri, c'est notre Seigneur. Ni Imana yonyine. Nous tugomba kumutega amatwi. Kuko abajyanama babi, bo bashobora kukugira, fata nk'urugero, ugafata nk'umwana, kamubwira uti rero wowe, genda ku isoko urebe ko wabona ikintu biba tubona icyo turaririra ijoro arabyeyi babigenza batyo ariko hari n'abandi bavuga tugiye kubagira inama y'ikintu muzakora cy'ubugome abantu ariko abantu ni igitangaza uburyo shitani ikoresha abantu kaba bashobora kuba abajyanama babi boshya abantu boshya abana mu migambi mibi yariyo yose cyangwa ko hari umugambi w'ubugome imigambi yo kwiba imigambi yo kwicisha abandi imigambi y'ububeshyo amashyirahamwe y'ababeshyi hariho abantu bagiye bagira ibyago bakajya mu mashyirahamwe y'ababeshyi none ukabona neza ubuzima bwaho ari uko bubaye nyine ibyo yabeshye akagera akabihindura ukuri kuko ntagishobora gutandukanya ikiza n'ikinyoma ngira ngo niba hari umuco tugomba gusaba gukira rwose n'uwo muco kuko marerezo mabisa ntibyabaye umuco wacu ura mensonge bikomoka ku kiriho ku bajyanama babi umuco
mwa kinyarwanda burundi bwo sinzi uko bimeze ariko mu cyo kinyarwanda arakubwira ngo uko byagenze ibara umupfu mu kuvuga ngo n'utse mvuga ngo burundi ari impari byagenze gushinga tu ngo ibara umupfu ah donc ugomba gucuri ku rurimi ukavuga mu yandi magambo kuko nuvuga kuri kose ushobora kukuzira ukabugomba ro ku abone so dala jona i beaucoup de mauvais conseillers bigahobene bigahinduka nyine ni uwo muco ro mutatifu rero ni ugomba kudukiza kandi aho turabyumvise ko umujyanama wacu w'ukuri ni imana yonyine imana yo tugira inama guti ngo même la nuit ngo bango n'ufite n'umujyanama w'ukuri w'umuntu ukubwira ukuri abikubwira kumanywa uko nibwo mushobora kubana mugashobora kugendana mugashobora kuvugana ariko imana yo no mu nzozi ikugira inama même la nuit le seigneur me conseille iyo niyo mpano y'ubujyanama le don de force inema y'imbaraga le don de force turebe muri iyi si imbaraga se ni izihe nyine imbaraga nyine ni za zindi ufite imbaraga ufite intwaro ufite amafaranga ufite ibigufu fizike ushobora gusenya byose ushobora kwica uko ashaka uwo ngogo niwe ufite imbaraga ariko mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa gatanu baratubwira ngo heureux les doux ils posséderont la terre ibyo bikura nkuta byose by'ibinyembaraga ntabwo umurage waba ari ugutunga isi umurage wo gutunga isi ngo ni uw'abaciye bugufi ngo imbaraga z'imana zo ntabwo zigaragaza kuri ubwo buryo imbaraga z'imana zigaragariza mu buryo buciye bugufi kuko arizo zishobora gukoreshwa impamvu zigaragaza mu buryo buciye bugufi ni uko imana yo imbaraga zayo nta kindi zigamije uretse kuturema uretse kudukiza uretse kutubabarira ariho tujya tuvuga mu isengesho ryo mu misa ngo Dieu montre sa puissance lorsqu'il pardonne et fait miséricorde c'est bon imbaraga z'imana ni igihe ibabarira kandi ikagira impuhwe iyo niyo ngabire tugomba gusaba niba dushaka gutunga isi h'umurage rega tujye tunabireba mu mvugo si uciye muri iyi si n'iki gihe ukareba abantu b'abakristu bitangiye ingoma y'imana wenda mu gihe cyabo bari barashyizwe ku ruhande twavuga nka ba Saint Francois ba Saint Benoît Saint Thérèse d'Avila Saint Jean de la Croix tous les saints njya kubona ukubona nk'ubuzima bwabo barashyizwe ku ruhande y compris même la Vierge Marie baravuga ngo ntavugwa cyane muri bibiliya nako nta n'impamvu kuko ni nyina w'imana nyine ntakeneye kwirwa yamamazwa nibwo tugomba kumwamamaza nk'abana be ariko ni ukuvuga ngo mu bigaragara icyo gihe bariho mu buzima bwabo muri iyi si ntabwo bari abantu b'ibihangange cyangwa se bagaragara cyane ari naho ubona bitangaza ariko bamara gupfa bakitirirwa imihanda bakitirirwa amazu bakitirirwa amakiriziya bakitirirwa imijyi bakitirirwa amashuri bakizwa hari abantu ko batagaragaraga kuko nyine rero douceur imbaraga zabo ziri nyine muri iyo fumba nyine igicumbeka imbaraga zabo ntabwo ziri mu gusenya no guhirika ahubwo imbaraga zayo ziri muri uko guca bugufi ye hakaba rero nakuho ngaho nyine ku mbaraga nibyo simple ni utubwira ngo je peux tout en celui qui me fortifie ngara byose muri wa muntu ntera imbaraga zacu ntabwo zikomoka ku bantu zikomoka ku mana uri umutatifu yari afite imbaraga zo gusenyagura byose ariko amaze guhana nyagasani amuha imbaraga naho ubwo zo kubaka byose akoresheje uwo roho mutatifu nyine yamuhaye le don de science science mu buzima busanzwe ni ugukoresha notre rationalité gukoresha nyine ubwenge gukoresha notre raisonnement abantu bakavumbura abantu bagatangara abantu bakagira bate iyo niyo science mu buzima busanzwe bamukana kandi scientifique kubona abandi bose baratitiye ni byiza koko kuba kumenya iyo science yo muri iyi si ariko la science le don de science y'imana imana iduha
niyihe rero no kureba ibyabonye ibyaremwe nayo bikaduha kubona Imana kureba ibyaremwe n'Imana bikaduha kubona Imana muri l'épître aux Romains chapitre 1 verset 21-22 wahageze ahadusomere kuko uwo ni umurongo w'ingenzi cyane ku bijyana na la science y'Imana l'épître aux Romains chapitre 1er 21-22 bamenye Imana ariko ntibayiha ikuzo ngo pardon hera kuri 20 kugira ngo twumve le contexte hako nyene ivyayo amaso adashobora kubona kuva hisi remewe ibiremwa biravyerekana kivyumvikana no kuvuga ububasha bwayo na kamere kayo nyene maze ntibagira ico biregura kuko bamenye Imana ntibayininahaze canke ntibayikengurukire nk'Imana nyene ariko bishinze ivyiyumviro ataco bimaze n'imishaha yabo y'imburabwenge icura umwijima biyise abanyabwenge bacika ibijuju bisa abanyabwenge bacika ibijuju iryo ni ijambo ry'Imana dushimiye Imana ye ni ukutubwira ngo ibyaremwe byose ubirebye bifite ubuhanga bw'iyi si ubigira uko ushaka ukabahindura n'Imana ukabyishyirwa Imana cyawe ni nayo mpamvu nyine abantu base bagiye basenga amazuba agasenga ukwezi ariko n'uyu munsi ni hari abasenga nyine iyo siyansi iyo umuntu yigisha akabwira umwana ngo ngo ibi ngibi byose ubona ngo byatumye umusore Fluidi Hazard iyo Hazard isi yaturutse iyo Hazard yazanywe n'andi yaje iti kuvuga ngo hari ushobora kureba ibyaremwe yarebesha amaso yo muri isi gusa akabona nyine ari ibyaremwe nyine ashobora kumanipira uko abonye ariko ufite la science de Dieu areba ibyaremwe bikamwohereza ku muremyi bigatuma asingiza Imana aho ni intambwe ikomeye cyane kubona ibyaremye aho kugira ngo bihindure ibigirwamana ahubwo bikakohereza ku muremyi uwo bikomokaho niyo mpamvu rero tugomba gusaba kugira niyo mpano ya Roho Mutagatifu kugira ngo nuca no kugasimba uvuge utakana ko nakarimwa cy'Imana ube nka Mutagatifu Fransisko wasize wasingirizaga Imana ikintu cyose kugeza nubwo yita urufunguko urupfu ari mushikiwe nabwo akarusingiriza Imana iyo ni umuntu wabonye le don de science nawe tugomba kuyisaba kuko iyo tumaze kuyibona tukayihabwa no kubaha ibyaremwe biba bifite indi sura kubera ko ntabwo tubyubaha nk'ibigirwamana ça c'est très important tubyubaha comme une création nk'ikiremwa gikiza cy'Imana nawe bikadufasha rero kurushaho gusingiza ahubwo uwabiremye bikaba byanadufasha no kugira une certaine relation avec Dieu bene biratuganisha ku iyi don de piété ubusabanira Imana iyo mpano y'Imana twita mu Kinyarwanda ubusabanira Imana cyangwa mu Gifaransa nyine la grâce de la piété la piété iyo bavuze ubusabanira Imana icyo duhita twumva gihita kiza mu maso yacu ni ukuvuga ngo bari abamukana kazi ni persone pieuse kubera ko avuga amasengesho menshi afite amashapure nka 15 anyuranye ya rozari ububabare y'impuhwe ya utatu butagatifu ya Roho Mutagatifu y'iki n'iki kandi yose akayagenda navuga amasengesho menshi tokiye bien ariko ugumye kuri iyo nivo ubusabanira Imana ntabwo urabugeraho kuko ubusabanira Imana c'est la relation avec Dieu ubusabanira Imana na attitude ni ukuvuga ngo ndi umwana w'Imana donc ya l'épître c'est un paraphrase aux Romains chapitre 8 amwe atubwira ngo bituma twita Imana ngo data donc Romains chapitre 8 verset 14 à 17 wahageze asome iyo jambo ry'Imana
Romains 8. Abarongowe na mutima. Yego. Abarongowe na mutima. Yego komeza. Abarongowe na mutima w'Imana bose nibo bana b'Imana. Na kare ntimwaronse umutima w'abashumba ngo musubire kugira ubwoba. Mhm. Yamara mwaronse umutima w'abana barezwe mu nzu ubutaki udutakisha ngo abadawe. Mutima we nyene ubwiwe ni wafasha umutima wacu kwemeza ko turi abana b'Imana. Ko turi abana b'Imana turi basamuragwa. Basamuragwa w'Imana na baragwa kumwe na Kristo. Dusanzwe dusangiye nawe ububabare utuzoni nahazwe hamwe nawe. Iyo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Ni byiza cyane. Abayoborwa na Roho w'Imana abona bitwa abana b'Imana. Bango le don de piété usabanira Imana ntabwo ari umubare w'amasengesho ahubwo ni uburyo mbana n'Imana. Ku buryo Imana kuri njye idahinduka pour ainsi dire un tyran, un violent, un père, je sais pas quoi, abo ku Imana iba papa. Ntushobora guteta imbere ukamusimbukira ku rutugu ukipfusha nabi uvuga uti ndi imbere ya data, ndi imbere ya dawe. Akatibwa yari ati ikintu cya mbere biduha iyo twumvise ko turi abana b'Imana ntitwongera kuba bacakara. On n'est pas esclave. Turazirikana kuri sosiyete yo kwa Saint Paul mu gihe cya Saint Paul, ariko no mu mico yacu isanzwe abana bo mu rugo hakaba n'abakozi hakaba n'abazamu hakaba n'abatetsi n'abagira bate abo ngo ntibashobora gupretenda kwinjira mu mabanga yose yo mu rugo kubera ko ntabwo bibareba. Ariko umwana ni umugenerwa murage. Le don de piété ni twumvisha ko turi abagenerwa murage b'Imana. Nous sommes tous des princes et des princesses. Wabatirwa gakomezwa ntagomba kongera kumva ko ari esclave de qui que ce soit. Que ce soit une personne ou que ce soit des choses, ou que ce soit les esprits. Donc uvuga ibyaha abantu cyangwa se ubwaye ko umucakara. Iyo maze kugira don de piété uwumva ibyo byose biri hejuru ukumva ugomba kubaho nyine nk'uyoborwa n'Imana. Ariko noneho bikarinda kuyoborwa n'Imana bigahinduka kuvuga ngo umurage wose w'Imana n'uwanjye. Niba tubigeze aho ngaho rero nta bwoba kuko umutego wa mbere cyangwa se imbaraga za mbere za shitani ni ugutera ubwoba. Uri mu bwoba ntabwo ari prince keretse yari en usurpateur. Abantu bibye ubuyobozi nibo bahora mu bwoba. Ariko uri umugenerwa murage nta mpamvu ubwoba kubera ko uwo murage nyine aba ari uwawe. Ku bari muri Kristo Yesu rero bahawe iyo mpano y'igitangaza yo kumva ko turi abana b'Imana tuvuga ngo Abba Data. Noneho ni ukuvuga ngo donc le don de la crainte de Dieu. Niyo ngira ngo turangirizeho igitinyiro cya Nyagasani. Igitinyiro cya Nyagasani la crainte de Dieu naraho nayivuzeho ejo ariko ndayigarukaho kugira ngo twongere twiyibutse. Mutatifu Thomas wa Aquino Saint Thomas d'Aquin aravuga ngo il y a des sortes de craintes. Il y a la crainte des châtiments. Hakaba na la crainte d'offenser l'autre. La crainte de châtiment et la crainte d'offenser l'autre. Bango hari gutinya ibihano no gutinya guhemukira undi. La différence est claire. Niba wubaha Imana kuvuga ngo reka nubaha Imana kugira ngo ntazajya mu rutazima utazima niba kubwira ko mu rutazima utabaho unako utabaho icyo gihe Imana nuko baha Imana uzabireka ngo ntabwo wayubahiraga ko uzi ko ari umubyeyi wawe wavuti itazampana wakundi nyine abana mu ishuri mwarimu bagafite agakoni abana bose bagaceceka kugira ngo ishuri rwose ririmo abana kubaha ibiki n'ibiki ubupfura n'abambere ariko mwarimu yasohoka hagati ishuri bakaryikorera. Iyo umwarimu yabaga ari très violent akubita abana cyane abana be nabo basakuza kurusha n'abandi
Yako umwarimu yabagara umwarimu ukunda abana be akabaha urugo rukundo wabonaga abana bavuga bati no ntiduhabaze mwarimu wacu kubera ko ntajya dukubita ntatugirira nabi. C'est tout le concept de la démocratie. C'est tout la démocratie même au niveau politique. Donc vango gutuza kubera ubwoba. Kavuga ati ni hageraga ko farakarapfa mu gatuza. Abandi bagatuza kubera kumva ko ari liberté des enfants de Dieu. Donc ni bintu biri bitandukanye. Aho Paul Mutagatifu aratwona ko Yesu Kristo aratwumvisha Dieu tuba kuri ibingi byanaga hasi de Dieu. Ko tugomba kurenga la crainte par crainte de châtiment. Donc ntabwo ugomba kubahira Imana. La crainte de Dieu nabwiye ko ari icyubahiro kivanze n'urukundo. Icyubahiro kivanze n'urukundo. Ntabwo ugomba kubahira Imana kubera kutinya kwizaguhana. Oya, ugomba kubahira Imana kuvuga ngo ubwo Imana inkunda cyane nta kindi nayitura uretse nanjye kuyikunda. C'est ça. Ono bigatuma rero wirinda kugira nabi atari ukubera gutinya ibyaha bwa ari ukubera ko nyine uvuga uti oya ntabwo unkurikije urukundo Imana inkunda ntabwo nshobora gusubira mu mwanda ngo meranye nyikunde uko nange inkunda. Donc à l'amour il faut répondre par l'amour. No definition y'urukundo en fait definition y'urukundo ni ugukora icyo ukunda ashaka. No definition y'urukundo niba umuntu agukunda nawe ugerageza kumushimisha. La crainte de Dieu c'est ça. None nibyo twavuga rero ejo ko niba umuntu noneho yiyemeje guhora agomera umuntu umukunda akiyaranje ku buryo ahora amubabaza kandi ku buryo bumwe ntabwo amwubaha. Ntabwo amwubaha nta nubwo amukunda ahubwo wenda amuprofita. Hari umuntu ushobora gukoresha ses sentiments kugira ngo yatire la faiblesse de l'autre cyangwa se yatire la compassion de l'autre. Ikibazo rero ngiye gusorezaho kuri igice cya agace gato ka mbere tuvuga ku nema za Roho Mutagatifu. Umuntu yavuga ati ese twarazihawe kwibaza twarazihawe cyane rwose kuko inema za Roho Mutikereka utarabatizwa uri muri iritaniro we ntazi yahawe nuko twabivuzeho ejo ko ku bantu batarahaga batisimu mu isezerano rya kera cyangwa se mu mico yacu ya kera utarahaga batisimu ntabwo ashobora guhora na Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu vient occasionnellement uko twabibonye ejo il vient temporairement akoresha ayobora abantu bose bo ku isi ariho kuri bamwe akabagumaho uko mu isakaramu rya batisimu Kristo Roho Mutagatifu turamuhabwa kugira ngo agume muri twebwe ku bandi ashobora kubakoresha kugira ngo ategure imitima yabo kuzakira iyo batisimu ariko ce n'est pas d'une façon permanente c'est plutôt temporaire aho niho différence iherereye. Twebwe rero niba warakomejwe ukaba warabatijwe byakarusha ukabuhabwa umubiri wa Nyagasani Yezu izo mpano z'inema urazifite warazihawe ubu ugomba kwibaza kuki rero wena ntabibona. Kuki ntabibona turagendera ku ijambo ry'Imana ridufasha kumva impamvu tutabibona. Impamvu ya mbere tutabibona kandi ikomeye cyane ni ukutamenya ko twahawe Roho Mutagatifu, kutamenya ko twamuhawe. Muzarebe abakristo benshi n'umunsi hari abashobora kwibaza bati se Roho Mutagatifu twasanga he n'abamwumvise bwa mbere muri ino minsi ese ubundi yabagaho twaramuhawe ariko twaramusinzirije. Mwiba mu Acte des Apôtres chapitre 19 Acte chapitre 19 verset 1 à 7 yageze kuri soma no gomba n'amasaha ari kwihuta cyane. Chapitre Acte des Apôtres 19 1 à 7 wahageze adusomere iryo jambo ry'Imana. Pawulo nawe agera Efezi aturutse mu bihugu by'amajyaruguru asanga abigishwa bamwe niko kubabaza ati mbese igihe mwemeye mwaba mwarahawe Roho Mutagatifu? Baramusubiza bati haba ngo twigeze no kumva Roho Mutagatifu abaho. Pawulo niko kubabaza ati
none se mwahawe yihe batisimu barasubiza bati batisimu ya Yohani nuko Paulo aravuga ati Yohani yatangaga batisimu yo kwisubiraho agasaba rubanda kwemera uwari ugiye kuza inyuma ye ari we Yesu bamaze kubyumva babatizwa mu izina rya Nyagasani Yesu nuko Paulo abaramburiraho ibiganza maze Roho Mutagatifu abamanukiraho bavuga mu ndimi kandi barahanura bose hamwe bari bageze nk'umubantu 12 iryo ni ijambo ry'Imana dushimiye Imana ye aba baturage bari batuye hari ahantu mu Efeso bari wavuga uti bari abakristo ariko basana kwa kundi hari abantu benshi baza gusaba batisimu muri kiliziya y'abana babo kubera ko wenda nyirakuru w'umwana yabarembeje uyu mwana muzamubatirisha ryari batumva aho kugira ngo mama ziyahure reka tujye gusaba batisimu principe ya droit canon ya mategeko ya kiliziya iravuga ngo usaba amasakramentu wese nuko aba afite ukwemera ndio ni principe de base bango niba ntabwo ushobora kubona nkeneye batisimu utemera kweza ari Nyagasani ariko ushobora no kubutemera wowe ubwawe cyangwa ari afite ni fo plutôt sociologique donc famille ni ibivuga reka nange mbikore bimeze bityo rero uwo mwana arabatizwa koko izi mpano z'Imana zose arazihabwa ariko niba n'umugiye umubatirishije atazi ko nawe ubwe afite izo mpano bizajya muri wa mwana kandi nta mbuto zishobora kwera kubera ko zazacwekereye ni benshi ni mutwe cyo tubaga gukomezwa abantu bakomezwa nabo ukajya gukomeza ubandi mu ishuri twize muri sizi mu bose bagomba gukomezwa bose bagakomezwa babyeyi abana banyu bazakomezwa okay bazakomezwa noneho bakakomezwa umwana nyine ukabona nta n'igihindutse mu buzima bwe ibyarahindutse kera ariko ntabizi donc prendre conscience ce que nous avons reçu à travers les sacrements. Kamenya ko wahawe ziriya impano za Nyagasani uko arindwi na Roho Mutagatifu wahawe. Cyo ni cyambere kituza gukoresha izi mpano cyangwa se kwirekurira Roho Mutagatifu ngo atuyobore. Iya icya kabiri nyine ni ukudaha Roho Mutagatifu umwanya uhagije mu buzima bwacu. Roho Mutagatifu cyangwa se Imana muri rusange ntabwo igomba kugira umwanya w'umunguni Imana ishaka kwicara hagati mu buzima bwacu ni nawe hari n'imbaraga ngira ngo ahangaha za Roho Mutagatifu Roho Mutagatifu ni Nyagasani uri muri twe Yesu ni Nyagasani uri hamwe natwe Emmanuel Dieu avec nous Imana turi kumwe Data ni Imana rurema ni Imana iri imbere yacu bavuga uti da Imana data iri imbere yacu Imana mwana iri kumwe natwe ariko Imana Roho Mutagatifu yo iri muri twe ayo ni amagambo wenda aza gusaba bayi ni kuri grande meditation wenda na nyuma kuzirikana uti ni Imana indi imbere sinshobora no kwibona Roho Mutagatifu uri muri njye atayinyeretse ariko niba Yesu ari hafi yanjye mu bintu byose nabwo sinshobora kumwumva niba Roho wa Nyagasani ntakiriye atamunyeretse Roho Mutagatifu turimo ni udufasha kubona n'Imana data kadufasha kumva n'Imana mwana niyo mpamvu tumaze kuyisoma nyine muri epitre wa Romesha epitre 8 Roho Mutagatifu udufasha kuba dushobora kuvuga ngo aba dawe uri umubyeyi wanjye alors iyo rero tutamuhaye umwanya kugira ngo abe ari gukora byose kuko nubwo se turimo ntakoresha imbaraga iyo tumwe umwanya kugira ngo ashobore gukora byose muri twebwe igikurikiraho nyine nuko we wa mugani ngo ahora akomanga kugira ngo tumureke akore tubwirizwa rero kwirekura kuko ntabwo tuzigera tumubona fizikuma ariko tuzamwumva ko adukoresha niwe uduha n'izo mbaraga zose uko dushobora kumukorera no kubiba tushobora kwitangira abandi nuko tuba twagiye twirekura impamvu ya gatatu ituma tudashobora kumenya ko twamuhawe ni ukutamwifuza il faut désirer Dieu. La foi chrétienne c'est une religion de désir. Il faut kwifuza Imana, il faut kwifuza ko Imana ituzamo. Umusaza Simeoni
ngo yabayeho ategereje ubushumba kwa Isirayeli amaze kwakira Yezu mu biganza by'aravuga ati n'ushaka wareka nkigendera icyo nashaka ndakibonye. Rero mu buzima bwacu tukaho twifuza Imana, tukaho twifuza guhura nyuma, tukaho twifuza kugendana n'Imana. Rero utifuza Imana nta nubwo ishobora kugukoresha, kuko ntabwo uyemerera, ntabwo uyemerera kugira ngo ukoreshe, ivuga kumenya kwirekura kugira ngo Imana ishobore kugukoresha. Turabyumvise rero ko rega hasi turazihabwa zose. Arongeye kujya mu cyiciro cya kabiri ku cyitwa ingabire. Izi rega hasi zimaze kuvuga uko ari indwi, uwabatijwe wese yarazihawe, kuko umurimo wazo ni ukudufasha kwitagatifuza muri iyi si no kuba abayoboke b'Imana. Dufasha kwitagatifuza no kuba abayoboke b'Imana. Izo rero twese zose twarazihawe. Ingabire twarebonye muri 1 Corinthiens 12 verset 7 tuzihabwa kugira ngo zigirire abandi akamaro. 1 Corinthiens 12 7 ariko ubwo turamwaza gusoma kuri 12 7 jusqu'à 9 niho Paul mutagatifu nyine asa nk'utubwira n'izo ngabire izarizo akagira ukuntu agenda azivuga ku buryo butandukanye. Ingabire tuzihererwa akugirira abandi akamaro. Iki kintu tujye tuhora tukibuka, tumenye ko mu gihe inema tuzihebwa kugira ngo dutunganire Imana, tuba abatagatifu b'Imana, ingabire zo tuziherwa kugira ngo dushobore kugirira abandi akamaro. Muri izo ngabire rero Paulo mutagatifu sinzi ntabwo kongera kuzisoma hari, ariko ni byiza wenda kwiyibutsa ari izihe. Mureke wenda tuhasome ku bahageze. 1 Corinthiens 12, 7 à 10. 7 à 10. Kosere hariya twanditse 1 Corinthiens, yego. 12, 7 à 10. Ashake. Koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo Roho w'Imana amukoreramo ngo bigirire akamaro bose. Ku bwa Roho umwe ahabwa kuvuga amagambo yuje ubushishozi, undi agahabwa kuvugana ubumenyi muri uwo Roho nyine. Umwe ahabwa ukwemera guhebuje abikesha uwo Roho, undi agahabwa ingabire yo gukiza abarwayi nanone muri uwo Roho nyine. Umwe yegurirwa ububasha bwo gukora ibitangaza, undi akagabirwa guhanura, umwe ahabwa kurobanura ibiturutse ku Mana n'ibitambamiye, undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi, hakaba n'uhabwa kuzisobanura. Ariko ibyo byose bikorwa na Roho umwe rukumbi ugabira buri wese uko abyishakiye. Ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Ashaka kuri buri wese Imana imugenera manifestation de l'esprit en vie du bien commun. Nuko ngo ingabire za Roho Mutagatifu ntabwo twese dushobora kugira zimwe. Cyakora buri wese ahabwa ingabire bitewe n'icyo Roho Mutagatifu akugeneye kugira ngo umufashe gutagatifuza iyi si. Aha tugarukiye kuri rimwe duhora tuvuga, Imana ishobora kubyikorera. Imana ishobora kubyikorera. Mwavuga ngo umuhuza w'Imana n'abantu ni Yesu Kristo wenyine. Nibyo rwose, Imana ishobora kubyikorera. Ariko Imana iragukeneye kugira ngo uyifashe gukiza isi. Imana iragukeneye kugira ngo usabire isi, usabire na mugenzi wawe. Imana iragukeneye kugira ngo ushobore kugaragaza nyine ko nawe koko wakiriye izo mpano z'Imana. Izo mpano z'Imana rero ufite ubushize nabinyereyeho, wenda tuzanabigarukaho mu matsinda wenda y'abantu mu gihe cyo gufasha wenda abayobora abandi, ubu n'inyigisho zo kubafasha kurushaho kwinjira mu isenderezwa no kumenya ingabire mushobora gusaba. Izo ngabire za Roho Mutagatifu nabwiye ko nagerageje kuzishyira mu byiciro bitatu bitandukanye, ariko zose n'ubundi zifite ukuntu zikorana. Icyiciro cya mbere ni nk'ingabire
zihishurwa le charisme de révélation. Charisme de révélation, la parole de sagesse par exemple, la parole de science ou d'intelligence, et puis le discernement. De ni groupe yambiri. Nous pango ni manu gai hishuri jambo, yubuhanga. Iga hishuri jambo, yubgengi. Iga hishuri ra umuntu kukwara discernement. Muti bitandukana bite rero. Ijambo ry'ubuhanga nabivuze kare ko le charisme de densage no gushobora kubashobora no kuba yagira n'abandi inama kubashobora ariko Imana ifite ukuntu guha ijambo mu gihe ngombwa ku buryo wumva ko iryo jambo atari we rikomotseho ni umwitozo umuntu agenda akora gahoro gahoro umuntu akaza kukubwira nk'ibibazo bye deja atangira kubivuga ukumva ntaho uri buhere ugira ikintu umubwira icyo gihe wesenga mu mutima wawe uti Imana uyu muntu ndamubwira iki Imana iraguha ijambo umubwira avuga ati nicyo nari ntegereje mbona izo ni charisme tukomoka yadusaba kuko ni ngombwa cyane parole de science ni biriya bikunze kubaho mu materaniro yacu yo gusenga umuntu agashobora kubona umuntu urwaye icyo arwaye ndetse akabona n'icyakize birumvikana ko wa muntu ntabwo ari umuganga nta naho yize ubuganga pe ariko aravuga ati uriya muntu urwaga hari umuntu ndi kubona ufite imyaka 50 rwagashya rwe rwarashize nta nubwo aza rwagashya ruherereye ariko niyo amagambo ahawe nyine ayavuga uko ahawe bajya kubona ukuntu uko ari presence niba ari presence niba ari Imana ibihishuye iyo ni parole de science le discernement ubushishozi ubushishozi navuga nti mu rwego rw'ingabire rwego rw'ingabire ubwo sindi kuvuga mu rwego rwa rw'imbuto no mu rwego rwa de grâce cyangwa sinema kuko ahunga muri ubwo rwego uko ari butatu igihatsize ikindi cyose n'urukundo mu rwego rw'ingabire le discernement ingabire ihatsi izindi kubera iki kubera ko discernement ubushishozi nibwo butumwa n'izi ingabire zindi zikora nibwo butumwa n'izi ingabire zindi zikora iyo hataje discernement n'izi ingabire zindi ntizishoboka le discernement ingabire zikora muti kubera iki kubera ko abayoboye ikoraniro niba badafite ubushishozi bakakira imiyaga iyo ari yo yose ikoraniro rizahirimo ariko kandi niba nabo bihe gukora ubushishozi burenze bazabuza zangabire z'Imana gukora kugira ngo dufate amajambo abiri ijambo rya mbere ngira ngo dusome riri mu 1 Thessaloniciens 5, 19 à 22. Niwahageza dusomere. Nimuzimye mutima ndimukengere iby'abahanuzi ariko nimwitegereze byose muheze iciza mukizigame nimwirinde icitwa ikibi cyose ngene ijambo ry'Imana Zinefa bende ego nimwirinde icitwa ikibi cyose ibyo ni ijambo ry'Imana dushimiye Imana yego uwo ni Paulo mutagatifu utubwira ngo ntimukazimye roho mutagatifu hari ubworo kenshi rero tumuzimya umuntu wenda agaceceka kumva atagomba kuvuga kumva atagomba kugira icyo atangaza ariko akaba n'ushobora gucecekeshwa nawe agacecekeshwa n'abandi bantu bakaba bashobora kuzimya roho mutagatifu muri uwo muntu atariko rero nimutizinyamo roho mutagatifu ntibizabuze no gushungura byose ya ndusomere ijambo rya kabiri naryo ni mu ibaruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa kane umurongo wa mbere 1 Jean 4 1 verset mutima zanjye ntimugapfe kwemera ubonetse wese
ahubwo mujye mubanza gushishoza ibyo mubwiwe kugira ngo mumenye koko niba bikomoka ku Mana kuko hadutse abahanura binyoma benshi bagakwira ku isi iryo ni ijambo ry'Imana idushimiye Imana uyu muronko mu bijyana n'ubushishozi cyane cyane muri ibihe turimo ni ingenzi cyane Petero mutatwa atubwira ngo na roho na shitani ishobora kwigiramo roho w'urumuri ishobora kwigiramo marayika w'urumuri niba rero dushaka gukura mu ngabire z'ubushishozi twirinde kuba abiruka kuyibonetse byose igihe turimo cyo biraneze cyane kana kafite amavuta menshi kana kafite ibiki n'ibiki kana kazakubwira ibyawe byose wakoze abwiye n'imyenda wambariyeho kana kazayarukana gutya byose bizabimariye iki nayo bitamfasha gukura mu butungane ntimugapfe kwemera ubonetse wese Yesu aratubwira ati muzabirwa n'imbuto bazera aho niho nyine ndi guhera ngira ngo niyambukire ze nk'ukomeza ubushishozi urabona ko buri karisime hari ushobora kwimaraho n'ukwezi kose uyisesengura cyangwa se uyibaza ariko roho y'Imana wafashe tumusabe kugira ngo duhe kuyatwumva amajambo y'ubuhanga kugira na siyansi ikomotse ku Mana no gushobora gushungura kuko ubushishozi ntabwo garukira mu iterano ryo gusenga gusa ubushishozi ni la capacity yo kumenya ikizi ugomba gukora n'ikibi ugomba kwirinda aho ni nimero ya urwego rwa mbere rwose rwo hasi ubushishozi ni ukuvuga ngo mbere hagati y'ikiza n'ikibi ikiza ngomba gukora n'iki ukakimenya ariko umukristo wahaye roho mutagatifu nta nubwo ahamagariye gushishoza hagati y'ikiza n'ikibi kuko deje ikiba arakizi ahubwo ahamagariye gushishoza hagati y'ibyiza byinshi ikingeza vuba cyane ku butungane ni ikihe mbere hari ibyiza byinshi bango niba ngomba guca kuzenguruka cyane niba ngomba kugenda direto mangana ku Mana ikiza gihita kingeza ku Mana ni ikihe ikingeza mu nzira y'ubutungane bwanjye ni ikihe broni umuntu ugomba kureba ikiza gishobora kudufasha kategori ya kabiri ya za karisime harimo de karisime d'inspiration ingabire wabango ni Imana iduhumekeramo bitambere kwa rwihishura ahangaha ni inspiration muri inspiration harimo la prophecy harimo le langue hakaba na interpretation de langue na prophecy le don de langue et les interpretations ejo twabikozeho gato muri 1 Corinthiens 14 verset 1 1 Corinthiens 14 verset 1 Paul mutatifu aratubwira ngo turarikire kugira ingabire z'Imana tugomba gusaba ingabire z'Imana tugomba kuzigirira inyota tugomba kuzifuza ipo birumvikana niba ari imbaraga zidufasha gukorera umurimo w'Imana no gutunganira isi tugomba kurushaho kuzirarikira ngaho rero nimukurikirane urukundo kandi muharanire ingabire za roho cyane cyane iy'ubuhanuzi sesa ingabire ya mbere tugomba guharanira no guhanura nabivuzeho ejo ko guhanura ari ukuvuga mu izina ry'Imana niba ushaka koko ko kugira ngo urimi rwawe rugobotokere Imana amagambo yawe ibyifuzo byawe ibitekerezo byawe ugomba kumenya guhanura bango ku buryo mu kanwa kawe haba nk'amagambo Imana ishobora kuvuga gusa ani magambo yose y'imivumo cyangwa y'ibindi bibi byose ayo ntakomoka kuri Nyagasa niyo mpamvu ubuhanuzi ari ngombwa cyane ko tubugira kuvuga mu izina ry'Imana tugashobora no guhanura n'abandi Paulo mutatifu n'utubwira nyine ko nihabaho n'ingabire y'indimi donde langue kuvuga mu ndimi nyinshi ariko yongeraho akantu tugomba tudakunda gukoraho atansi aravuga ati iyo ngabire niyo nto mu zindi ngabire zose ati niyo karisime rwose nto mu zindi kubera iki rero kuko ingabire y'indimi ni ugusingiza Imana ukoresha amagambo hawe na roho ariko niba nta musobanuzi uhari ya ngabire nta kizabimaze ngo bizagufasha gusingiza wendi biyafasha n'undi gusingiza ariko aratahana ikisi
muri iki gihe turimo ahubwo iramujya mubibona hayo nabyihangishaho rwose ukumva arahora asubira mu bigambo bimwe asiye umuntu ningabire cyangwa nibyo yafashe mu mutwe cyangwa akabikora nko kugira ngo atere abantu ubwoba nyina berike ko we ari en communication directe avec le saint esprit ingabire yo kuvuga mu ndimi cyakwirimba mu ndimi yikoreshejwe neza buri wese arabyumva kuko wumva ko bitanga amahoro bigatanga ituze bigatanga ibyishimo kumva rwose abantu barangaho banezerewe kujya muri bya barara bababa harabugira ukubona bose iyo mugomba ko ari ibintu ari kwihimbira cyo ngicyo ni cyo tugomba kureba ni ingabire ngombwa niba ari igisingizo cy'Imana no yifite imufasha kwegukira Imana ariko niba ari ibintu bihimbiye ntago bitinda kwigaragaza kuko nyine ngo bizagaragazwa n'imbuto ubwa uzera noneho niyo mpamvu urahagomba kuboneka usobanura indimi iyo usobanura indimi abonetse bavuga bati noneho twabyumvise ariko uko maze kubivuga byose biganisha hehe biganisha ko ikoranuro rigomba kugiserna rigomba gushishoza niba rero ho Imana uvuga cyangwa niba ari abantu bari kubyihimbira izi ngabire nk'izi ngizi rero ingabire zijyana na inspiration akenshi ugomba no kugibaza n'abandi bavuga uti ese ibi bintu ko ndi kumva ijambo iri ndivuge ese ko ndi kubona wenda hari ese indirimbo ukagerageza kujya winjira no mu murongo w'abandi ukumva icyanjye no babivugaho kategori ya gatatu y'ingabire sole charisme de puissance ingabire z'imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana bien sûr harimo kwemera n'impano burya y'Imana kugera ubwo ushobora gutangira kwitangira ubuzima bwawe kugera ku martyr yete turaza kubigera kugera ku martyr witangira abandi ni ukwemera nuko nguko hakaza rero yo gukora ibitangaza yo gukora ibitangaza gusera arwayi bagakira ibituko kubushobora noneho no kuba nka Yesu cyangwa intumwa za Yesu ibi ni ibitangaza bikunze kubaho hakaba rero n'ingabire zo gukiza gusabira aba gukiza ugasenga abavandimwe barwaye bagakira cyangwa se bagashobora kugirirwa ubuntu n'Imana ku buryo bunyuranye izo ningabire zirazo zibaho biri kumvikana rero ko izi kategori uko ari eshatu zivuga ingabire icyenda so ni pas exhaustif ariko izindi zo zishobora kubona aho wazishyira muri izi ngizi bora le charisme de compassion le charisme de louange kuririmba le charisme de quoi ni nyinshi cyane uko groupe igenda ikura mu rukundo niko na le charisme zigenda zivuka kandi zigenda ziyongera zikanigaragaza ku buryo bunyuranye horo mutatifati bwa roho ingabire ruta zose bien sûr urukundo tubwira ati niba urukundo ruhari n'ibindi byose bizaza amakoraniro yacu nabanza kuri mu rukundo ingabire ziyongera kategori ya gatatu ronsorezaho ni ya yindi nyine yitwa le fruit de l'esprit saint imbuto za roho mutagatifu horo mutatifu azitubwira zigereranya n'imbuto z'umubiri n'ibikorwa by'umubiri ni muri Petero Galati chapitre 5:25 turabisoma iryo jambo gusa nta na commentaire nyinshi ndishyiraho rwose buri wese arumva icyo agomba gusaba no munsi niba uri mu bikorwa by'umubiri ntabwo roho mutatifu ashobora kwinjiramo ku buryo bushyitse kuko ibikorwa byawe biramubangamiye niba uri mu bikorwa bya roho mutagatifu niba ushobora kwakira n'ingabire ze kuko icyo gihe nyine uzaba nyine witeguye n'ubundi kumwakira ukwari agira ngo urumuvandimwe wahageze ari dusomere ariko riradufasha kwinjira muri meditation ndahari n'ibibazo byatangiye kuza ndi kubibona ubwo turabasanga kubisubiza ubundi tugira akanya ko gusoza ndagira ngo rero iri jambo ry'Imana waribonye ari dusomere Epître aux Galates chapitre 5:19-25 ibikorwa by'umubiri birigaragaza ubusambanyi ubuhabara ubwomanzi gusenga ibigirwamana kuroga kwangana gukurura intonganya ishyari uburakari kwikuza amazimwe amakimbirane inzika ubusinzi ubusambo n'ibindi nk'ibyo ndababwiye nk'uko nigeze kubibabwira
abakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana. Naho imbuto ya roho ni urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, ubugwaneza, ubuntu, ubudahemuka, imico myiza, kumenya kwifata. Nta tegeko ribuza imigirire nk'iyo. Aba Kristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari. Niba tubeshejweho na roho, nituyoborwe na roho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Ngira ngo iyo frase ya nyuma niyo irezimye ibintu byose. Niba tubeshejweho na roho, nitugendeshwe nyine na roho, aba ari butuyobora. Ni ukuvuga rero ngo biriya byose bikorwa by'umubiri tugomba kubivamo, no tukinjira mu bikorwa ahubwo bya Roho Mutagatifu, arizo mbuto tugomba kwera. Muri make rero, uko Imana iduha legrace, donc inema zayo, ikaziduha twese, ni nako umukristu nawe agomba kwera izi mbuto za Roho Mutagatifu zose. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ngenze aho umunyamahoro, ariko ibindi ndabyihoreye. Par contre, ku bya karisime byo birashoboka. Imana iguha karisime bitewe n'iki ikeneye muri kominoti. Izi mbuto za Roho Mutagatifu nibyo bikuba tuzerekana imbere y'Imana, nibyo bizadutagatifuza. Ni ya mavuta dushyira mu matara yacu, akaba ariyo ashobora kudufasha kubaho muri ubu buzima. Hari ubaza ngo amazimwe ni iki? Amazimwe ni iki rero? Mu gitari nabyitaho ni petegoretse. Le petegoretse ni kwa kundi nyine abantu bajyaho bakanegurana, bakavuga, abantu bakaba nyine abanyamazimwe. Aho kandi bona amutraduje mu kirundi ko ari insaku. Ni ibyo. Rero, ngira ngo mujye muri make ko dukeneye kubyutsa muri twe inema twahawe, legahase twahawe. Dukeneye kwakira ingabire za Roho Mutagatifu kugira ngo dushobore gutunganira Imana muri iyi si, nako kwita ku bandi, kwitangira abandi muri iyi si. Ariko dukeneye kwera imbuto niba dukeneye kubana n'Imana mu ngoma y'ijuru n'abavandimwe bacu. Reka rero duhagarikira aho ngaho.